Nyamakuru twakiriye umunyamabanga wa leta muri minisiteri y'ubuzima ni Dr. Impunga Tarcisse ikaze Dr. Murakoze ku mikazi. Mu gikorwa kijyanye no gupima COVID-19 hari uko mwajyaga mubikora ubu noneho mubyimuriye mu mihanda kubera iki mu bijyanye gupimira ku muhanda iyo ukora ubushakashatsi ugenda uhindura ingamba bitewe n'icyo ugamije kandi nawe ukeneye gukora ubushakashatsi bitewe n'aho wababona bikoroheye muri iyi minsi rero nk'uko mubizi abanyarwanda bose bimirimo itandukanye nyuma y'icyorezo yari kimaze igihe abantu bari mu ngo abantu bose rero benshi baragenda barava mu ngo zabo bakajya ku mirimo itandukanye basohoka muri Kigali bakaninjira ibyo rero bituma abantu bose ushobora kubabonera ku muhanda bitabaye ngombwa kujya gushaka umuntu mu rugo rwe muzajya mupima mute muzatoranya mute muzajya mutomboza abantu mupime cyangwa hari uko muzabigena Hari amasite yateganijwe abantu bazajya bapimirwaho tuzadufatanya n'inzego zishinzwe umutekano ngo ni nka polisi hanyuma tujye duhitamo umuntu nk'uko waba uciye mu muhanda umuntu imodoka itambutse ukayihagarika uwo muntu tumufatira ibizamini yikomereze ayo masite ni ayahe ayo masite nakubera ko tuzakora ubushakashatsi ku bantu batuye muri Kigali ariko tuzakora ubushakashatsi no ku bantu basohoka n'abinjira muri Kigali amasite azakoreshwa muri Kigali imwe izabiri kuri IPRC Kicukiro ubwo na muri karere ka Kicukiro abandi bazaba ari kuri Stade Amahoro ngo ni mu karere ka Gasabo no muri ka Kigali kuri Nyarugenge ariko ku bazaba baturuka hanze nabo tuzabapimira cyane cyane ku giti cy'inyoni Gasyata na Rugende usohoka bigomba bya Rwamagana ko muzajya mubapima mubabonye bigendera si ibisubizo bazajya babibona bate n'ubusanzwe ntabwo batupimye wenda kugera gufata ibisubizo tugenda tubohereza kuri SMS ku matelefone yabo muzapima bangana iki teganya gupima abantu bagera mu 5000 ariko umuntu ashobora kwiyongera bitewe n'ubwo bushakashatsi buzagaragaza umunsi bizatangira twawumenye n'ejo ku wa kane bizasuzwa ryari bizaterwa n'umubare igihe uzabonekera n'umunsi umwe bashobora tubonye byabarangira ariko tugiranye kuzafata hagati y'icyumweru n'ibyumweru bibiri umuturage wibereye mu rugo se wamaze kumva iyi nkuru ejo abyukiye kare kuri imwe muri iyo site mwavuze ati nyinje kwipimisha mwamupima cyangwa muzamubwira ko hari abo muri bupime mutoranyije mwe mwitoranyirije nk'uko nabibasobanuriye iyo ukora ubushakashatsi ntabwo umuntu wese ntabwo ajya mu bushakashatsi kubera impamvu ye ku giti cye ugenda ushyiramo umuntu bitewe n'icyo uteganya iyi gahunda rero ntabwo igamije gupima umuntu kurusha ubyifuza cyangwa gupima abanyarwanda bose muri rusange ariko nitwe tuzihitiramo dupima bitewe n'uburyo tuzaba twabigennye bivuze ngo umuturage ntiyumve ko abyuka yambara neza aza kwipimisha ntiyumve ko abyuka yambara aza kwipimisha ahubwo wegire mu kazi bisanzwe amahirwe namugwaho bazamupima tombora ni mugwaho azapimwa ibi ngibi mubikoze kubera ko mubona muri Kigali hari ikibazo cy'umubare muremure wa COVID cyangwa n'ubushakashatsi nyine mufite icyo mushaka kugeraho nk'uko wabitubwiye nk'uko mubizi ngira ngo iki cyorezo cyatangiriye muri Kigali kandi naho abarwayi benshi bakomeje guturuka mbere y'uko kimukira ahandi kandi na n'uyu munsi baracyahari ngira ngo muzi ko hari n'imidugudu imwe ikiri mu kato muri Kigali bari muri muguma mu rugo mu karere ka Kicukiro na Nyarugenge ibyo rero bigaragaza ko indwara igihari kubera ko rero Kigali ari ahantu hakunze kugaragara indwara kandi hari n'abantu benshi banagenda ari benshi ari abava mu ntara n'abijya ntuze mu ntara nyinshi zitandukanye dutekereza ko ariho hantu dushobora kwibanda cyane muri iyi minsi kugira ngo nibura turebe ko abahatuye bahagaze neza icyo kitari gukwirakwira ahantu hose bivuze ko mushaka kumenya muri Kigali gusa se oya si muri Kigali gusa n'ahandi ushakashatsi burakorwa ngira ngo murabizi ko nk'arasize batapima abantu benshi cyane ubu ngubu bagira nko 5000 nko mu minsi nk'ibiri kirehe nabo barapimwa bisanzwe n'utundi turere dufatamo abantu bake bake dukurikije amakuru tuba dufite ku cyorezo ariko cyane cyane muri iyi minsi yo kwibanda muri Kigali ariko ubwo u Rwanda rufite ubushobozi bungana iki bwo gupima ubushobozi bugenda bwiyongera umunsi ku wundi kandi nanone ntabwo bapima umunsi umwe ariko ubu ngubu tugeze dushobora gupima abantu bagera mu 3500 mu masaha 2020 none se Dr. niba atari ibanga buriya nk'umuntu umwe iyo apimwe agendwaho ibingana iki ndavuga ibikoresho n'iki byose kugeza ubu ngubu gupima umurwayi
coronavirus kureba ko arwaye ashaka ko batarwaye kureba ko arwaye coronavirus utuyishakisha mu bipimo bye biduhagaze hagati y'amadorari 100 na 150 umunyarwanda ubwo ni kangahe ubwo twakuba nk'igihumbi n'ibihumbi 150 umuntu umwe ibihumbi 150 yego nako byoroshye hanyuma muri rusange ishusho rusange y'uburyo covid ihagaze mu gihugu bimeze bite umunyarwanda twumva hwari nkuko mubizi covid iracyahari kandi igenda igaragara ahantu hatandukanye ariko kugeza ubu ngubu mu bipimo dufite yiganje cyane cyane mu karere ka Rusizi karere ka Kirehe no muri Kigali nkuko mwabonye dufite abarwayi barenga 1000 ubu ngubu ariko abenshi barakize abategekurukirana bari muri 600 hanyuma Rubavu yarayikomorewe mwasanze nta kibazo gikomeye kiriyo nibyo nyine muri bwa bushakashatsi dukora bwa buri munsi Rubavu muri cya gihe bamaze bari muri guma mu rugo twakoze ubushakashatsi buhagije biragaragara ko nta ndwara ari mu baturage n'abagaragara yo n'abantu bakora ubucuruzi hagati yacu na Kongo kandi nabo tubapima kandi barahantu hizewe hari icyo twaba dusigaje tutabwiye abanyarwanda ngo mudufashe mu kibabwire icyo tutabwiye nuko kwirinda birakomeza kubera ko indwara iracyahari kwambara agapfukamunwa gukaraba no guhana intera no gutanga amakuru aho bigaragara ko hari ikibazo. Turabashimiye cyane. Murakoze cyane. Yari Dr. Tarcisse Mpunga akaba ari umunyamabanga wa Leta muri Ministeri y'Ubuzima.